Byakunze gute? Byiza ni ubuzima buba bwatumye nigunga aha ngaha. Byatumye wigunga aho ngaho? Waberetse wa mukobwa we. Reka numve iyo nkuru yawe rero nimba wayimbwiye. Yizera kabisa, ubuzima bwanjye bwarangoye kabisa. Bimera neza. Ka gasore k'akabwa karakicaye aha. Si wa mukobwa Uyu we. musore ari kugutereta. Yesu w'i Nazareti, ntabwo uzi ukuntu araka. Umukobwa wenda kwiyama. Imyenda yanjye kandi. Iyanjye yananiye, iyawe niyo ndi bushobore koko. Cyangwa nkureze. Igihe utageze muri gereza byaravanze. Mesa vuba. Mwana urananiranye. Tekereza fure mwenda vuba. Afatiranye rwose ibintu byose nijye ubikora, gukoropa, gukubura, shama wawe. Yaramboneranye pe. Ndavuga gufe n'ibindi ugatwara cyane. Imyenda yose na zino nkweto urabona nzabirangiza koko? Kuba ushyizemo nibwo gapfa kwemeza nivuye inyuma. Kubera amasoko ngufishe iyo myenda. Bakwemeza ntari ubwo se papa ntabwo aba abizi ko nkoresha iyo mirimo koko? Ahubwo negera amahembe imirimo ajya kwisukira. Mama araroteza koko. Kuvoma ko bigo. Madamu, wajya ubanza ugakora WC mbere y'uko ujya kuvoma. Mujye mbanza ngira ute? Ujye ubanza ukore WC. Mbere yuko njya kuvoma sinari kujya, nari gukoropesha amazi natavuye. Ukore tuwarete mbere y'uko ujya kuvoma, madamu. Ariko nk'iyo umbwira ngo ngira ngo njye gukoropa WC, basi ijye unsigira amazi nanjye ibindi mbyina. Mba nameshe, nkakoropa, nkakubura, nkagira ibiki, nkoza ibyombo. Njye no kuvoma nurangiza uzumbwira ngo tuwarete irimo iranuka, wowe ushinzwe iki se? Urinda umbwira ngo njyewe nze nkore tuwarete iyo ngiye gushaka amafaranga ngo ukunde ubone ibyo ushyira mu gifu cyawe? Uburyo wanze nkore na tuwarete, abashyitsi baramutse baje bagasanga ndi gukora muri tuwarete bavuga ko mfite umugore. None se umva nkubwire bure. Bureze naragushatse. None witwa nde? None nkwite nde? Izina ritari iryawe ni Bureze, sibyo? Tujye twubahana. Kuvuga ngo umugabo mwiza Ariko mugabo mwiza, birakunaniye. Uri murankoropesha tuwarete, unyicisha imirimo, warangiza ngo mugabo mwiza, ibyo. Wowe baba we, mbega umugore mfite hano! Ariko madamu, ntabwo uzi ko nagushatse? None nimba waranshatse, ariko tujye twubahana, tujye twubahana. Nimba wumva ko akazi mba nakoze gukoropa tuwarete, uzayishakira umukozi kuko nawe uyiniye. Akumuhereza nawe akize agana. Twagiye. Njya ku ishuri ngo mbanze mese ino myenda. We Mukandori, we Mukandori, turameshesha imyenda umwana wanjye. We Mukandori, sohoka muri iyo nzu uvayo hano, muri iyo nzu uvayo hano, banguka vuba. Reba ibintu bayo, umwana wanjye ukamumesha ukamubuza kujya kwiga. Wari uri hehe? Wari uri mu kahe kazi? Rwose njye wayimuhaye yabyara arabyifurira. Yabyara arabyifurira, yabuze kujya kwiga. Wari uri he? Narinde aho wanyohereje. Nakohereje he? Meshesha umwana wanjye imyenda n'umunsi wa rimwe. Uramubyaye wenyine? Namubyaye wenyine se? Ukeka ko umugongo wanjye utamugariye? Niwe wari Urimo utwite. uranyuza umwana twise wamaze nagutegesha. Wamubyaye ku giti sha. Ntuzongeye kumeshesha umwana wanjye imyenda, azakubita. Aye, umwana wanjye imyenda n'umunsi w'uyu wa rimwe. Okay, nari bari buri si. kwiyana. Uranyanga ndi kukugira inama, ariko abakobwa bo babaye bate? Inama se kungira niyo wa mukobwa. Inama yo kumubwira kuri akaba. Yakabwa se ngiye gukora imoka. Mwagiye mureka gukina ku buzima bw'umuntu. Aho utarakabwa nihe musore? Ubwo se bara mu basore ahubwo wakabwa we. Kukugira inama ukanga uwo musore uko umubona ni uku niko ameze, nimba arara muri ruhurura umubona akaba yambaye n'imikaranga itagaragaza ico. Ni agakene, umugire inama wakavaho. Ni uku nguku kameze, n'iri kote karyambara uko kagiye kureba umukobwa agatereta, ubwo ubanza akaba kanaritiye. Mbe nkamwe se mukunda abantu mugendeye ku byo bambaye. Uzahera utya ngo nawe udakurikira amafaranga se uzabona icyo uzahora wambaye ako gakanzu hose utabakwiye. Ukamwerekeza inda kandi n'uyu mukobwa. Urambabaje gusa uzambwira, simugira inama ukanga kumva uzambwira. Ufite amafaranga wowe ukaba nawe ufite. Gusa nawe mba mfite ubukene kabisa, naba ngiye kwimera imba yabonye nambaye nabi bityo mba neza, sinzi ukuntu nabibonye kabisa. Abashaka abakire wambaye nabi ntiwakwiteza, ushaka abambaye neza. Mba hafi kabisa. Urukundo nyine ni ukubihorera. Anyuje gukora iki? Ngo nje gukora iki? Cya mbere si uko ngutekera, wari warya ibiryo ukumva ntabwo biryoshye. Hanyuma we sinjyamo isute. Wese nakubwiye ati uzayishakira umukozi, sibyo? Kuko ibintu mba nakoze nanjye biba byamvuye. Nzashaka umukozi, nshake ibyo kuguhahira ngo ushyire muri icyo gifu cyawe bizavamo. None bitavamo. Ubwo nzamuzana uzamwishyura. Nzamwishyura kubera igihe ujya gukora nanjye muri se dushakana twasezeranye ko bizagenda. Tugomba gufashanya. None nshimye kunanira. Mbonye ibyo mu rugo byarakunaniye, mpitamo kuza ujya gushaka iposho. Ariko se byarananiye akazi kose nkora gukoropa umunsi umwe wonyine atayikora. Uba aho hasute. Reba wowe utakoze isuku. Wapi banze kiriya cyogesha ahantu kiri byonyine. Niba wasanga mu nzu hari ibase nayo turayishyiramo. Wetuza wasanga byaha iby'abana. Areka amazi yaraciranye, amazi yarashize. Ndavuga ati reka manze ajya kuvoma n'ibindi ndabikora. Ariko ibyo kugira ngo njye mpaha rwose byava. Akarya ukumve wambwira ngo iki? None karya ukumve bashyira mu jerekani nari ngiye kuyoza. Aya mazi arimo angana gutya se bwo? None ntabwo nasukamo nkayashyira mu ibase. Ariko wa mugabo ntabwo wumvikana, wumvikana rwose ubu nabyumvishe ndi kumva ahantu uri kugenda. Ariko uzi ko iwanyu batarabaroga. Tuve mu magambo nikire mu kazi. Ngaho genda maze ndabakubitsa amahane. Ariko tuve mu magambo nikire mu kazi dore nayo imaze no kwitegura. Ngaho genda wabaga banduhutse amahane yawe. Ariko irawe usanga imeze neza. Aha usange nakubwira tuzayishakira umukozi ibintu byo gukora bitabaye. Aha njya he? Iwanyu. Niwe wanyishakiye nawe. Oya ntabwo nabishobora kuzana umukozi n'umugore. Ino wese itagiye kugwira inzu yanjye. Oya tuwarete yo nta kibazo twanayibomesha. Reba hano ukuntu yasataguritse, reba imyenge. Reba mwarayitubaguye mu murenda kwimara. Ikibazo ni ukuri twicaye tarabikujya tuwarete nawe ure nayo nyikora. Hari undi nashatse hano. Ariko abagore twabo ubu ngubu kuba barashatse bishinzwe na tuwarete ngo ndebe nimba yarahomotse cyangwa itarahomotse ntabwo ubibona se. Umva ino tuwarete ugomba kuyitaho ikamera neza. Nzahasanga inyuma ku buryo isi waje kare isuku. Ubu ni ubwa mbere utashye saa 10 saa 9. Akazi ni akabuze uno munsi. Ni akabuze. Ku buryo wabitse isa. Byose biterwa nawe umbyutsa ku manywa. Uranari bituzashaka umuntu wibomesha rero tubive. Ariko nawe ntukarenganye umuntu. Ariko ibyo bintu ntabwo aba ari byo madamu. Ibyo tubyihorere njye kuzana umukozi uzayitaho nabi. Oya nta kibazo ngaho ugenda. Ndaza gutuma ndara ameze nabi. Oya genda ntari bumuzane. Fo. N'abayivugisha ngo nkorope tuwarete. N'abasanga bagereza akazi cyangwa akazi akibona nawe ko.